Tongeye kubasuhuza kandi mu izina rya Yesu twishimiye kongera kugira umwanya mwiza wo kuganira ku insanganyamatsiko yacu yo kwizera ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mbere yuko dukomeza n'isomo rya none, reka tubanze dufate umwanya wo gusubiza ibibazo bitatu umugaragu w'Imana yatubajije kandi twese twemerewe gusubiza. Ijambo ry'Imana muri Timoteyo wa kabiri igice cya gatatu mirongo cumi na gatandatu, ijambo tuzi twese rivuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ikibazo cya mbere twabajije ni ikibazo kivuga ngo twabonye ko hariho imyumvire n'imirebere y'ijambo ry'Imana y'uburyo itandukanye igera kuri itatu, twabonye cyangwa igera kuri ine, twabonye abalibera bashimangira cyane bakazamura baha agaciro intekerezo za muntu human reason, tubona n'abandi bitwa abaneo orthodoxy ibo cyane bashimangira bagaha agaciro experience cyangwa se inararibonye by'umuntu, nibyo baha agaciro cyane, bemera ijambo ry'Imana aho igice bose bagenda bemera ijambo ry'Imana aho igice. Tubona na n'imifato cyangwa se view y'abagatolika iha agaciro cyane ijambo ry'Imana, imigenzo yabo, itorero ndetse na interpretation. Ni ukuvuga ngo ibo cyane ntabwo ijambo ry'Imana ariryo riyobora itorero, itorero niryo riyobora ijambo ry'Imana. Baha agaciro iby'itorero ryigisha bakabiha agaciro bingana n'ijambo ry'Imana. Hakaba na view cyangwa se imirebere imyifato uko bafata ijambo ry'Imana abo bita aba evangeliko aribo bemera ijambo ry'Imana ryose nk'iryahumetswe n'Imana rikomoka ku Mana rifite ubutware n'ubushobozi rigomba kuyobora imyumvire yabo. Ikibazo kikaba kibaza ngo ese twebwe abo tuvuga ko turi aba evangeliko turi abantu bemera ijambo ry'Imana ryose tukaryemera nk'iryahumetswe n'Imana, ese nta tradition cyangwa se imigenzo n'imikorere n'amabwiriza atari mu ijambo ry'Imana twamaze kureshyeshya cyangwa se kunganya n'ijambo ry'Imana, tukaba natwe twaratandukiye kuko mu nyigisho twigisha cyangwa se mu myizerere yacu tuvuga kuko twizeye ijambo ry'Imana ko ariko kuri konyine guhari. Ese niko biri cyangwa hari byamaze kutwinjiramo, hari imigenzo dusigaye dukora? Ni koko twese turabifata nk'ijambo ry'Imana? Nkurikije ibyo mbona n'igihe maze nigisha ijambo ry'Imana nk'umwarimu wa Bibiliya ndetse n'umukirisito uba mu itorero ubana n'ayandi matorero n'ubona ibyo amatorero akora,
bona mu bakristo abo twita aba evangeliko harimo izi kategori zose kwarenye zirimo zacengeyemo harimo muri evangeliko hari abakristo bahagaciro imitekerereze ya bakayinganisha na revelation ima aho umuntu ava kwiga ku rugero droit cyangwa akava kwiga économie akava kwiga géographie ibindi ubundi bumenyi bwo hanze itorero rikamubona nk'umuntu wize rikamufata nk'umuntu w'umunyabwenge bagashaka kuzana bwa bumenyi buri secular bwo hanze bakabunganyisha n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ntiri buyobore rigashaka kuyobora ijambo ry'Imana just kubera ko umuntu ari docteur ntabwo bivuze kuko ibyazi by'ubudokteri yize bingana n'ijambo ry'Imana ni byiza ko ijambo ry'Imana dukorera Imana dukoresheje ubwenge bwacu n'ibyo twize ariko ijambo ry'Imana akaba ryo riyobora usanga rero hari abantu bafata abakristo bakoresha baha agaciro raison bakayinganya n'ijambo ry'Imana kandi ari aba evangeliko icya kabiri hari n'abandi nabo nabonye bakoresha experience ya bakoresha inararibonye rya aho niho nabyo bibazo biri mu bakristo cyane kuko nge nabonye abakristo cyane bihisha ku kintu bita umwuka kuko umwuka utagaragara umwuka ari ikintu umuntu avuga ko yahuye nacyo wenyine umuntu aje kugira ngo nuzu uyu mwuka n'umwuka wabinkoresheje ariko aribyo aribye ku giti cye ari experience ye ariko umwuka w'Imana wakagombye kugenzurwa n'iby'umwuka bindi kuko bibiri ijambo ry'Imana n'umwuka rero hari muri kino gihe usanga umuntu akavuga ati Imana yambwiye ngo uyu ku rugero uyu mugore si uwanjye Imana yambwiye ati umugore unashatse suwe suwanjye n'abandi bagahanura gutyo hari n'igihe umuntu uzavuga ati hari ibyo Imana yanyeretse ko tugomba kwirinda kwifatanya n'abariya kugendana n'abariya bariya n'abanyedini bariya n'abapagani bariya ntibakizwa bariya si abanyamwuka n'ibyo umwuka yampishuriye ariko mu by'ukuri ni experience ye tugiye mu ijambo ry'Imana rimukurira inzira ku murima kuko twese tugomba kubana mu mahoro twese tugomba kubana duhuje twese tugomba gushigikirana kuko turi abana b'Imana twese rero mu ba evangeliko hari abakoresha experience ndetse cyane niyigwiriye abo cyane bitwa ko ari abanyamwuka bafata abandi nk'aho atari abanyamwuka rero cyane bibiboneka mu buhanuzi abantu bihererana iyo bakavuga ama experience yabo ariko ubwo ibyo bavuga ugasanga bihabanye na Bibiliya n'ijambo ry'Imana ntabwo Bibiliya yatubwira ngo twange umuntu ntabwo Bibiliya yatubwira ngo twe gufatanya n'abandi ntabwo Bibiliya yatubwira ngo duhunge abandi ntabwo Bibiliya yemera ko umuntu akora muce iyo wenyine kukagwa ke Bibiliya iradusaba kuko iratwereka ko turi umubiri wa Kristo tugomba guhugurana tugomba kwegerana tugomba gukorera hamwe kuko turi hano kuri uru rubuga nanone kandi nabonye mu bakristo harimo abakoresha imigenzo n'amabwiriza bakabifata
bakabifata nk'ijambo ry'Imana byinshi cyane zankunda njye yo kuvuga ku giti cyanjye kuko abantu benshi bavuga kuko bavuye muri Gatulika ariko nubwo bayivuyemo cyangwa se bavuye muri iryo dini rikoresha iyo migenzo cyangwa ariko iyo migenzo ikibarimo baha agaciro cyane iminsi mikuru baha agaciro cyane imigenzo uzareba abakristo iyo bagiye gushingura hari abasengera bapfuye hari abavugana nabo ureba ukuntu bakora umuhango kuruta ukuri kw'ijambo ry'Imana amabwiriza y'itorero yabaye umuyoboro ngenderwaho abantu bakora amabwiriza akaba ariyo bashyira mu bikorwa kuruta ijambo ry'Imana ubundi itorero rya Kristo uko ryakagombye kumera itorero rya Kristo ryakagombye kuba munsi ya autorité y'ububasha bumwe gusa bwitwa ijambo ry'Imana bwonyine ijambo ry'Imana niryo ryakagombye kugira authority ku byo twizera ku byo tuvuga ku myitwarire yacu no ku byo dukora uko niko kuri ku ijambo ry'Imana kugira ngo ibyacu Imana ibyemere bigomba kuba bishingiye ku ijambo ry'Imana ariko ibyinshi amabwiriza ibyo bita reglement d'ordre intérieur usanga umuntu avuga ati ngo niko amabwiriza yacu avuga ese ibi bintu mukora ubaza umushumba ukamubaza ibi bintu mukora mubikora mushingiye kuki ati ngo umwuka ntubaza ibibazo akaba ariko akubwira umwuka ntujyubaza ibibazo umwuka ntujyubaza ibibazo muri bibiliya habamo ibibazo byinshi n'imana bayibaza ibibazo Aburahamu yabazaga abamarayika akababaza ngo ese nimba kugiriyeho umugisha nusanga bizagenda gute ariko umuntu uramubaza ibi bintu mubikora gute mushingira kuki mubikore kubera iki muhabwa agaciro kuki mushyira imbere amabwiriza yanyu mukirengagiza iby'ukuri by'ijambo ry'Imana kuko Yesu yabwiye abafarisayo arababwira ngo mwagiye kwita ku bintu bitoya by'amategeko mwirengagiza kwizera no gukiranuka n'imbabazi ari by'amategeko ashingiyeho usanga rero aba evangeliko benshi bavuga ko ni nabyo tuzarangirizaho ku isomo ryacu bavuga ko bamenye ijambo ry'Imana bakunda ijambo ry'Imana barigenderaho ariko ibyo bakora nuko bitwara bihabanye n'ijambo ry'Imana ubundi ntawakagombye kujya impaka n'ijambo ry'Imana iki ijambo ry'Imana rivuze n'Imana ibivuze n'Imana ibivuze hari amatorero menshi hari abakozi b'Imana benshi bagendera ku buhanuzi babwiwe ariko ubwo buhanuzi budahuye na Bibiliya nta buhanuzi bubwira umuntu ngo ntukababarire nta buhanuzi bubwira umuntu ngo abandi bo ngo Imana ntibemera wewe niwe yemera ubwo buhanuzi abantu benshi babugenderaho usanga umuntu afite ubuhanuzi bwiwe yihariye naho yanditse ariko budahuye n'ijambo ry'Imana rero muncamake twarishiriwe kandi twitwa ko turi aba evangeliko abantu bashingiye ku ijambo ry'Imana icyo twakagombye gukora ni iki nuko tugomba gukundisha abantu ijambo ry'Imana nuko tugomba gushimangira ijambo ry'Imana tukaryerekana kuko ari ryo rifite ububasha byanditse ibyo uvuga byanditse tubigereranyije n'ijambo ry'Imana tubibona gute ariko umuntu apfa kuryama ati ndarose nderetswe abandi bakabandaga ubamateraniro y'umugisha yabaye mu imbaraga
nayo banditsemwa mandiko nayo bahanuye rw'Imana yavuze Imana yavuze kera ahubwo ikibazo ibyo yavuze mwarabyemeye mubigenderamo murabizi murashaka gucurisha agati inyundo ihari ijambo ry'Imana ni inyundo Bibiliya ni inyundo ni rifite imbaraga rifite ububasha nibyo tujya kureba mu mbaraga z'ijambo ry'Imana mu cyamake twakagombye guhaguruka tugaha agaciro ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana risomwe n'Imana ibivuze direct n'Imana ibivuze direct ni ijambo ry'Imana ubundi tubyita ijambo ry'Imana umuntu akaja kuvuga ibyo akavuga inararibonye akavuga amateka ikindi nakongera kuri iki nubwo ntinze kuri iki kibazo cyane nuko mu matorero yacu twananiwe gutandukanya ibintu bitatu twananiwe gutandukanya ukuri kw'ijambo n'imiyoborere n'amateka muri ibi byose administration na za organization uburyo bw'imiyoborere ntabwo ari ukuri ariko ni inzira yo kugira ngo ukuri ukorerwe mu uko tuyobora amatorero si ukuri ntabwo ari ukuri kw'ihame biterwa n'abantu biterwa n'ahantu ariko ntibigomba kubangamira ijambo ry'Imana ikindi amateka itorero ryose itorero rya Kristo ryagize amateka n'ubu rifite amateka ariko hari abantu usanga bavuga ati ngibimubikuye ngo izanduka zaraje ngo bakera nuko bari bameze ibyakera ibyo by'amateka hari ibyo twakwigiramo tugakuramo ukuri ariko siko kuri amateka si ukuri ariko harimo ukuri imiyoborere za strictie ntabwo ari ukuri tuvuge ku rugero ubu mu matorero yose abantu bazi ngo bagomba kubamo abadiyakoni ariko siko kuri abadiyakoni bazi itorero ryakuze itorero ry'abantu icumi urazana abadiyakoni batanu bagire gute uzarebe administration y'abadiyakoni n'ubuyobozi na strictire byategagwa no kwaguka ntabwo ari ihame ngo bibeho ariko ni byiza ko habaho ubuyobozi ni byiza ko habaho administration kugira ngo haboneke uburyo metode yo gucisha mu kukuri ukuri ni kumwe ni ijambo ry'Imana ni Kristo ni Yesu niwe kuri yaravuze ngo ni muguma mu ijambo ryanje ngo muzaba bigishwa banje ngo muzamenye ukuri kandi uko kuri kuzaba batura kandi aronga navuga ngo nije nzira n'ukuri n'ubugingo kuko ari we jambo yaravuze kandi ngo Mana ubereshe ukuri ngo ijambo ryawe ni ryo kuri bivuga iki rero ndashaka kubabwira ko icyo tugomba gukora nuko tugomba kwitwara bigomba kuba bijanye n'ijambo ry'Imana ibindi byose dukora biri munsi y'ijambo ry'Imana ariko usanga amatorero yarazamuye strikti yarazamuye administration n'amateka ngo nuko byagendaga urabizana hano dutuye hano turi aba bantu bajaniranye n'abantu banyu aho ababaga kera uko byakorwaga mu gihe cyanyu siko bigomba gukorwa uyu munsi ikitagomba guhinduka gusa ni kimwe ni ijambo ry'Imana reka noneho dusige umwanya kugira ngo n'abandi nabo bakomeze tuje ku kibazo cya kabiri ikibazo cya kabiri n'icya gatatu gishingiye cyane ikibazo cya kabiri n'icya gatatu gishingiye cyane mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu ni ikibazo kibaza ngo ese kuki tudakomeza kwandika
ibindi bitabo byo muri Bibiliya kandi Imana ifite wa mwuka wahumekeraga abantu iracyariyo ya humekera abandi nabo bakandika kuki se tutakomeza kwandika iki ni ikibazo cyiza tugomba kwitondera kandi tugomba gusubiza twitonze kuki tudakomeza kwandika ibindi bitabo ngo bije muri Bibiliya ubundi ibitabo 66 dufite twizera kuko ariyo jambo ry'Imana dufite Bibiliya irimo amagambo 1000 byinshi ariko Bibiliya yose ukingana ifite igitekerezo kimwe kitubwira kiduhishurira Imana iyo ariyo n'agakiza kayo k'umwana w'umuntu n'uko umuntu agomba kubana nayo ibitabo byose nubwo ari 66 nicyo bitubwira rero ibi bitabo kubera iki tubyemera tudatinze isezerano rya kera ryose Yesu Kristo yararyemeje hariho ibyanditswe byinshi yagiye agaragaza arabivuga byose arabyemeza Yesu Kristo wenyine yemeje ko isezerano rya kera ari ijambo ry'Imana noneho ikindi arasubira atoranya intumwa ze arazitoza amaze kuzitoza arazohereza aziha uburenganzira bwo kugira ngo zigende zivuga ubutumwa aziha ubutware aziha n'ubushobozi rero mu bantu bavuga ijambo ry'Imana n'ubushake bw'Imana turimo ibice bibiri turimo abantu bavuze ijambo ry'Imana aba Mose n'abandi bari mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya bahishurirwa direct umwuka w'Imana abaha ihishurirwa Imana iyimenyekanisha mu buryo buri direct mu buryo mbese itanyuza ahandi hantu hakaba natwe banone twebwe ntabwo duhishurirwa ahubwo tumenya ibyahishuwe tumenya iby'Imana uko Imana yishuye twiga ibyahishuwe nibyo dusoma nibyo ari ijambo ry'Imana twahawe twiga ibyahishuwe bihishuriwa abandi nibyo twahawe kugira ngo tubimenye tubigenderemo ntabwo twebwe duhishurirwa ahubwo umwuka icyakora muri twe ahwezesha amaso yacu tukamenya ibyo byahishuwe aricyo twita kumurikirwa twebwe turamurikirwa tugasobanukirwa iri jambo ry'Imana tutagiye muri detaye isezerano rya kera ryemejwe na Yesu nanone Yesu aha uburenganzira abigishwa biwe kongera kuzahishurirwa no kongera kwandika kuko Bibiliya igaragaza ko abigishwa Imana yabahishuriye kandi ikabita ko bamenye ubwiru abandi bantu batigeze bamenya mu Baefeso igice cya 3 murongo wa 2 haravuga ngo kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'Imana nahawe kugana kuko mpishurirwa ubwiru bwayo
mwiyerekwa kuko nabanje kwandika mu magambo make. Namwe nimuyasoma muzirebera ubwanyu uburyo muzirebera namwe ubwanyu uburyo menya ubwo bwiru bwa Kristo koko ubwo ntibwamenyeshejwe abana b'abantu bibindi bishye kuko muri iki gihe intumwa zera n'abahanuzi muri iki gihe intumwa ze zera n'abahanuzi babihishuriwe n'umwuka. Amen. Rero habe no mu isezerano rya kera si buri wese Imana yahaye uburenganzira bwo guhishurirwa ngo bije mu zandikwe. Imana yatoranyije bamwe irabahishurira kuko dusome ijambo ry'Imana ngo Imana yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo, ariko mbere yaravuganye n'abahanuzi. Abantu bose nti bari abahanuzi, twese rero ntitwaba abahanuzi. Imana rero yayishuriye mu ntumwa, yabanje kwishura mu bahanuzi. Abo bahanuzi ibyo banditse byose biri mu isezerano rya kera Yesu yarabyemeje. Izi ntumwa ziwe arazitoranya, arazitegura, amaze kuzitegura ziha umurimo utandukanye n'uwacu, kuko bagendanye nawe, babanye nawe, kugira ngo nabo byabo byemerwe nuko bari intumwa ze. Matayo, Yohana, n'ibindi bitabo byose urebye, nubwo bimwe bitanditswe n'intumwa ariko byanditswe munsi y'ububasha ya authority y'intumwa. Abajanye n'intumwa, ababajije intumwa, kuko bajanye na Yesu. Yesu kandi niwe yabwiye ati ngo abazabemera nije bazaba bemeye, ngo kandi abatazabemera ngo ntibazaba banyemeye, kandi ngo utanyemeye ntazaba yemeye uwantumye. Iryo ni ijambo Yesu yabwiye intumwa ze. Umuntu utazabemera ntazaba anyemeye, kandi utazanyemera ntazayemera uwo wantumye. Ni ukuvuga ngo intumwa zahishuriwe, zahamagawe kugira ngo zikora umurimo, zihishurirwe, zongere zandike isezerano rishya, nuko zabanye na Yesu. Yesu ariwe kandi hishurwa ry'Imana ryanyu. Ikindi nakongeraho shingiye nanone kandi mu gitabo cy'Abaheburayo. Kuki tutakongera guhishurirwa dushingiye kuri hano mu Baheburayo? Rero hano mu Baheburayo igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu, ni ijambo ritwereka umurimo wa Yesu ukuntu uruta umurimo w'abahanuzi. Ministeri ya Yesu iri superior, iruta kure umurimo w'abahanuzi babanjije. Kuko igitabo cy'Abaheburayo cyose kitwereka superiority ya Yesu, ukuntu Yesu aruta abandi bantu bose babayeho, abahanuzi, abatambyi, n'ibyo yazanye byose biruta ibindi. Aha munca amake gusa muri iyi mirongo ko ari itatu, hariho amajambo akomeye cyane tushaka kuganira, kandi niyo shimangira. Bibiliya iravuga ngo uhereye kera ngo Imana yavuganiye na ba sogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, ngo naho muri iyi minsi y'imperuka ngo yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo. Ibi bivuze iki? Abahanuzi bo mu isezerano rya kera Imana yabihishuriye mu nzozi, mu iyerekwa, mu ijwi ryumvikana, mu bamarayika,
Imana yihishuye mu bantu yari Imana yakoreragamo batandukanye nubwo aba bantu ibyo bahishuriwe ari ijambo ry'Imana kandi kuko twabivuze ejo ijambo ry'Imana rihumekewe aba bantu ubwabo bari abantu b'abanyantege nke ariko ijambo ry'Imana ryo ntabwo ari rifite intege nke kandi aba bantu bari abahanuzi koko ariko bakora amakosa bashobora no kutumvira iby'Imana yavuze ibi rero niyo mpamvu Bibiliya aha ngaha yayigereranye cya gihe haruko Imana yihishuye ariko uyu munsi hari ihishurwa ryo mu rwego rwo hejuru hari ihishurwa ridasanzwe ritameze nk'iri ngiri ni ukuvuga ngo uko Yesu yihishuye biratandukanye cyane biratandukanye cyane nuko yihishuye muri icyo gihe cya mbere se kuki tutagomba guhishurirwa kandi kuki tudakeneye irindi hishurirwa ese niri ese tu irindi hishurirwa twahishurirwa riruta